Kugano venhi chivugwa kurando renhi chikora dori bya chukikorera niyo ntambwe yabagabo dori bya chukikoreye niyo ntambwe y'urugero umusanzu umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yobi nkonje y'umuriro umusanzu umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yobi nkonje y'umuriro Arabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo esukuneka Arabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo esukuneka Amati kunurugomo imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro Amati kunurugomo imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro Ibyo byose wabireka agakora kiyereka yajya asanga ibimirika yajya atamba kimurika Vuganumve ntikivugwa korandore ntigikora dore ibyacu twikoreye niyo ntambwe y'abagabo Vuganumve ntikivugwa korandore ntigikora dore ibyacu twikoreye niyo ntambwe y'abagabo Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yobi nkonje y'umuriro Arabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo esukuneka Amati kunurugomo imipanga n'imikoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro siyo soko y'amahoro siyo soko y'amahoro ibyo byose wabireka agakora kiyereka yajya asanga ibimirika yajya atamba kimurika yajya atamba kimurika Okay. Mukomere cyane n'umukunzi wanyu mako ngarutse muri cya kiganiro cyanjye nkunda cyane cya kiganiro kimba mu maraso cya kiganiro numva ko aricyo nakora buri munsi ndagarutse rero mu kiganiro amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu Nuko bisanzwe rero ntabwo nshobora gusiba iki kiganiro haba ibindi bintu birashoboka ariko mu byukuri numva ari ikiganiro ntagasibye ubu tuvugana ni saa 7:30 hano muri Houston Texas ku itariki ya 12/12 uyu mwaka turimo nkaba uyu munsi rero mbazaniye ikiganiro mfite nakamwemwe uyu munsi kubera ko nubundi abitanga barakomeza kwitanga kandi abashaka kugana isibaniro ntabwo bafite ubwoba benshi cyane bari baza bati mako rwose mako izo code rwose kwizo code FPL butwinjira nizi code ndaza kubasobanura ibyazo ntimugira ubwoba ntimugira ikibazo baza n'amafaranga gusa natwe twabahaye si make baza n'amafaranga ntimugira ikibazo ndaza kubisobanura muri iki kiganiro ndatinze rero uyu munsi mfite ubutumwa Mfite ubutumwa n'ibitekerezo mfite amashimwe
umuntu ufite code, umuntu ufite code 81 0008 yumve ko rwose uyu muntu arashimirwa rwose uyu muntu yitanze uyu muntu yo mwumve ko ari ugushimirwa ntabwo nshatse kuvuga byinshi reka ndebe neza nkubite akajisho ndebe neza ariko mwumve ko uyu muntu butumwa bwe buca muri messenger uyu muntu kanze ndebe munyihanganire kanze ndebe uyu muntu twavuganye kare uyu muntu we yambwiye ko rwose yiteguye muri weekend ko hari ikintu yageza ku bantu ikode rero wiyumve neza rwose wumve ko ahura aho ngaho muri Suede ahuri aho muri Suede umenye ko rwose amashimwe yawe intarumikwaza yakiriye kandi ntugire ikibazo turi kumwe ibibazo bya code ndaje mbisobanure mbabwire nuko izi code zikora nakamaro kazo undi muntu wo gushimirwa n'umuntu ufite code 8114188 TCW uyu muntu nawe rekanze ndebe nawe yaboneka muri messenger yumve ko rwose ntabwo ubutumwa bwe bushobora guhera kandi uyu muntu we yamaze no kunyohereza rwose ntagiye kurewe nuko mushimira cyane kubera ko yampaye imibare yaho babirebera ampereza naho nshobora kujya gutora ubutumwa bumve ko rwose uyu muntu ari wo gushimirwa yumve ko mushimiye undi muntu rero ni wa wundi nababwiye ko rwose we ubutumwa yabwohereje ejo narabibabwiye mu kiganiro cyatambutse ubwo rero uwo muntu mwumve ko nawe mushimiye kandi nshimira abantu bose bitanze nibutse abantu muri Houston Texas Dallas Fort Worth Abilene San Antonio Amarillo za Oklahoma na Arizona nshimira rwose muvandimwe muri yowe akomeje kumba hafi akangira inama akambwira imyitwarire akambwira uko umuntu yakagombye kwitwara nshimira rara wo muri Houston rwose wabaye wabimburiye abandi bose bumve ko abo bantu bose mbashimira bose abo muri Ohio abo muri Iowa bose mwumve ko mbashimira nandi ma state ataragira ikintu akora mwumve ko urugamba n'urwanyu hanyuma nshimira abantu muri Canada rwose bari kwitanga iburayi bari kwitanga mwumve ko urugamba n'urwanyu abantu bo mu Rwanda rwose mukomere cyane ndabashimira cyane ubutwari bwanyu mukomere nimuje ikibazo ndaje mbasobanura izi code zikora gute kubera iki zikode muziko muri ubuzima tubamo habamo igenzura habamo ibintu bishobora kugumaho ariko umuntu ntagumaho ejo nshobora kubona undi muntu uza gukora aka kazi akagira ahahera ejo ashobora kujya inzego zikomeye mu Rwanda muri ibyo bice murimo noneho igenzura rikaba kandi n'abantu bakamenyana ku buryo bw'ibanga kandi rekanze mere ku butumwa rero ubutumwa n'ibitekerezo by'abantu hano mfite rekanze njye ku gitekerezo cy'umuntu witwa umuntu ufite code 81 ita 81 7566 NC kanze ndebe icyo gitekerezo cy'uwo muntu noneho kugira ngo ndebe NC 81 rekambanze njye gushakira handi hantu kanze ndebe inani na rimwe munyihangane rwose ntabwo babyoroshye kuko ibintu mbamo rwose nta undi umwe kubifatanya rwose ntimugire ngo biranyorohera inani na rimwe 75
nani na rimwe karindwi gatanu ni ihe telefone mushakira mu kabyara mwiko uyu muntu afite ubutumwa rwose afite ubutumwa kanze ndebe njanga ndajya kumushakira handi hantu ariko afite ubutumwa yumve ko ubutumwa bwe namaze kubwakira ariko kibazo rekanze ndebe munyihanganire gato rwose ntabwo byoroshye mw'abantu b'Imana amwe ntabwo byoroshye nani rimwe karindwi gatanu tandatu gatandatu buriya uyu mufite muri messenger niho njya kumushakira kanze ndebe shobora kuba ari muri babandi shobora kuba ari muri babandi rwose shobora kuba ari muri babandi nari maze gusoma kanze ndebe nani rimwe karindwi gatanu gatanu reka ndebe ya ndamubonye rwose ndamubonye uyaragira ati mwaramutse mako nari mfite ikibazo izi code muduha muzatandukanya mute abashaka impinduka nabaje arabo mu gatsiko kuko uko byagenda kose bazashyiramo amafaranga kandi menshi kugira ngo bamenye imikorere yanyu sinzi niba iki mwaragitekerejeho murakoze bose unangiriye vuba ungiriye vuba kuri iki gitekerezo rero kubera iki dutanga izi code izi code zidufasha mu bintu byinshi cyane nuko byari nibyo kugenda ku nzu y'umuntu uca ku ruhande ujya kumubwira nyamara twakurya twavuga iki ukabwira umuntu akaba ngo uzagaruke uzagaruke ejo ugasanga uheze muri ibyo ngibyo nibyo wakoze ntibigaragara byatumye rero mfata izi nshingano kugira ngo umuntu tuvugana abafite code yiwe ikindi nta muntu numwe nigeze ntuma cyangwa ndatuma cyangwa bambwiye ko ngomba gutuma abankuriye kugira ngo uwo muntu abe yanyunganira kakanye keretse umuntu uri mu turere usanzwe umuntu usanzwe azwi akora umurimo kuva na kare we ashobora kugenda agakora imobilizasiyo cyangwa se abamwegere bakavuga ati dore ngiyahunga uwo nta kibazo nawe arazwe none iyi code ni code nubundi uzagumana mpaka ntugomba kuyita nta muntu ugomba kuyitiza ikindi nta muntu ugomba kuza kukubaza ngo ko twumvise ngo ubamo ngo muri referendum ngo utange umusanzu ngo uwo muntu azaza aya gutumweho afite code ye twanayiguhaye mbere yuko umuntu aza code ye ikabizwa naza kukubaza ari umuntu twagutumyeho uzabimenya uzavuga ati ni runaka araje afite code ni nayo ndamutso yanyu niyo ndamutso yanyu niba tuvuge mpuye na jewe mfite code wenda se tuvuge mfite code karindwi kabiri cumi na rimwe kubera ko iyo code ifite kandi azi ko ndi buze kujya kumureba nawe azahita ambwira ati umunani rimwe karindwi karindwi gatandatu gatandatu nibyo nibihushana ubwo hita umwihorera uwo muntu nta nubwo yabirota kuko uwo muntu azaza icya mbere cyo uzaba ufite ubutumwa ko uwo muntu ari bukugereho code ye uzaba uyifite kode yawe niyo azakwereka nawe uzamwereka iye n'umwereka iye ntabimenye dufite nuko tuzazisoma ibyo ngibyo ntimugire ikibazo ikindi mu bihe by'inama nta muntu ushobora kuba ngo yinjiye muri iyo nama iyo kode atayifite nta muntu uzaza kukwaka umusanzu kode yawe atayizi sina ngombwa ngo wikirize umuntu wari wese kwanga kubaze ngo kode ngo avuge kode nawe wikirize no nuko mbere yuko umuntu akugeraho uzaba wamaze kwakira ubutumwa ko kode fulani muri buze kuvugana uko niko bimeze ikindi hari abandi bantu bari mu yandi mashyaka baravuga bati twebwe ibyo turimo wapi ariko mungirire ibanga
uwo muntu rero tuziranywe kuri code. Iyo code niye nta yitiza kandi iyi mibare ntabwo ari myinshi. Ni mibare itarenze itandatu. Uyivuze nubwo akubagirwa izinyugu tukibagirwa mwimwe ariko iyo mibare itandatu irahagije kuba wayifata rwose. Ni mibare itandatu ni yawe nta muntu uzaza kukubwira ngo oya uyandike ku mutima. FPL ni guhamagara ngo mujye mu manama ugende. Iyo code rero ni nayidufasha ikaduha amakuru. Bari mu nzego zose nababwiye ko n'abasirikare nzabaha ubutumwa bwabo. Ariko haracyari kare. Ndumva rero icyo ikibazo cya code ntimugira ikindi kibazo ikindi code ikimaze. Nuko badashobora kuba ngo nta musanzu watanze kandi ikode uyibitseho. Nta nubwo ari wayihaye na message nakohereje irahari ngi code yawe. Icyo mugomba gukora mu matelefone yanyu muzisibe. Mugende nk'abatazi ibyo byayo makode. Ntabwo wemerewe kujya kubwira umuntu ngo mfite code nawe jya gusaba code oya. Naze ku bushake bwe. Yumve mobilisation ya mako ubundi code azayivana kwa mako. Ni hagira uko wagatese ya code warayibonye reka da mwihorere. Mubwire ko ibyo by'amakode ntabyo uzi. Ikindi rero nababwira mwebwe muracyavuga utwo ngutwo gusa ariko mumenye ko bangabye igitero gikomeye cyane y'amabuno ya Kigali reka da reka reka ubushuti biki abambaye ubusa bagaramye abameze gute byose. Izo nshuti bari kunyoherereza kuri Messenger na Facebook. Byo ntacyo bintwaye ntimugire ubwoba byo ntacyo bintwaye. Nabi baba bari kuza ngo mbahereze code ndebe aho bazayirisha. Nibaze. Ikindi hari ikindi kibazo cyakemutse ntarajya ku bundi butumwa. Ikibazo cy'abantu bafite ikibazo cyo kohereza amafaranga kuri world limit kubera ko hano world limit hano muri America ntabwo ndahamya ko turohereza amafaranga ariko simbizi nta buryo buhari bwo kwakira amafaranga hano dukoresha cash app paper na West Union ndahamya ko ari ubwo buryo cyangwa se ubundi buryo bwose bwa money transfer bukoreshwa hano muri America ibyo byo birahari ariko kuvuga ngo ngiye kwakira amafaranga muri ubwo buryo ntibigishobotse ubwo ro byatunganye kubera ko hariho ama nimero dufite antenne zi muri Afrika wowe numara kwitegura mpita nta kindi nkora mpita ngira mita nguhereza nimero umaze kumbwira ati ndi rere mita nguhereza nimero itarenze minota 30 itinze n'isa kuko iyo nimero ubutaha ntabwo ari zoherezaho zaba ufite indi nimero woherezaho wenda se tuvuye niba woherije muri Zimbabwe ubutaha uzohereza ibujumbura ubutaha uzohereza muri Congo ubutaha uzohereza Tanzania ubutaha uzohereza muri Kenya ubwo rero ntimugire ikibazo rwose ni nguhereza iyo nimero ntabwo uyitindana iyo mbonye bitinze utarampereza igisubizo mpita mbabwira nkabwo ati ni mukupi iyo nimero muyivaneho nuko bimeze abandi bati ese kwinkotanya zakoraga bucece hoya ntibababeshye muhaburasi yakoraga iki byo bintu ni mu bive mu isi yaratugambaniye ngo tugume mu bwo badukore no ahisigeze nuko uvuga kumugaragara ko niho kuba ngo ugiye kurwana n'umuntu ngo ugiye kurwana n'umuntu ngo mwijoro hatabona murwane habona hatabona murwane ntabwo ariko ibyo tuvuga byose hano tubikora ibi mbibabwiye kubera umutekano wanyu no kubamara ubwoba nta muntu warota kufite code kabone umugabo wawe ntiyabirota keretse iyo mwafatanije mukavuga mutireka duterere FRN noneho amafaranga akaza ku izina ry'umwe muri mwe urumva ko wabari umugambi w'umuryango noneho rero reka njye ku yindi message rwose yo insanze ndi gutegura iki kiganiro iri muri messenger je ntimugire ikibazo rwose ntimugire ikibazo ibintu ndi gura nabyo ntimugire ngo biroroshye injudi noneho nabonye uyu munsi reka da abarabu ngo twagukunze cyane ngo none ngo hewe abarabu reka byabaye ubugesera hangana ugukanura inshuti ndi kubona zirangaza banjyana mu bindi bintu banyere ku buryo twakora no ntabwo ari uko ntemako na iyo nkiza kuba meze uko ngo uko ntabwo mba naraje hano nahuye na byinshi birenze ibi
kanze ndebe inshuti nayo iragira iti okay uyu wanyandikiye mu kanya rwose na mubajije ariko yaramaze kumpamagara nandi mu kigano kibanjirije iki yagize ati nifuzaga ko twavugana kandi umusanzu wanje uri tayari mpa aho nakohereza bya bindi nababwiraga uzabwirwa n'iki kuyu nguyu ari babande zabwirwa n'iki kuyu nguyu ari babande niba ari tayari nimero muhereza ntabwo iyo mubwiye nimero nkamwe nti ohereza nimero iriteguye bikamunanira ubuta ntabwo ngira kumbwira ngo no nubwo mbanashyize ahangaha nyine ndabizi tugomba gucenganira mwahangaha iri ni ishyamba twagenze turarize ati kandi umusanzu wanjye uri tayari mpaho nakohereza imiyoboro y'ikiringo turayirambiwe turashaka une force de frappe he ibi ngibi rero muvandimwe ntabwo ndi kuguhinyura ari kumenye ko hari nundi ugomba kuza yitwaje iki kavuga ati kwango mpamenyereka ndebe nimero bari gukoresha hariya nimara kuyimenya bite twaheze babicanye bacu bas suko bimeze ushobora kohereza burasira ejo ukohereza uburengerazuba nta wamenya okay noneho rero ibyizi code ndabisobanuye utari buze kunyurwa aze kumbwira nuko ngo mu gihe cy'inama dushobora gukora inama turi abantu nka batatu wenda kuri zoom cyangwa tugahurira ahantu abantu ntabwo ushobora kuhagera iyo code utayifite cyambere cyo mbafite nimero ya telefone kabiri amazina y'imbanya afite nuko ngo rero ntabwo bishoboka uri n'umugambanyi aho ngaho wahafatirwa ikindi abafite ubwango ngo intoreza nibagire bazana amafaranga twabahaye ni menshi niba yagarure niba yazana ibyo ntabwo ari ikibazo mureka kugira ubwoba nibisi yaraduhagurukiye abantu bakaturagira imyaka batwica ku mugaragaro no ntabwo numva ko iki kinyejana twazavuga ikise ko twebwe abahunje ku mahoro ya revolution imyaka 10-15 ubundi bikarangira tugiye mu kaga niki twamarira u Rwanda ntabwo ariko biri nimuve mu bwoba ibintu by'ubwoba amagambo ibinyoma mubivemo tujye ku murimo nta kindi hanyuma rero inkuru yindi mfite niyo gutabariza umuvandimwe witwa Rwasibo Roger no wimururu Rwasibo Roger uyu nguyu no muri Cyangugu natabajwe n'umukongomani bakoranaga ikadutu ku madepo avuga tuyataje kuwa gatandatu nkuko bisanzwe amakuru baduha nuko ngo yageze kwitara aho yaragiye mu kabari asohotse agiye kwitaba telefone abura ubwo kugeza n'uyu munsi ntaraboneka kandi yarasanzwe aboneka buri munsi abantu bakaba bari kwibaza ko ibukava atariyo kandi yarari muri ako kabari akaba yarahamagaye n'umuntu agahita agenda Roger byagenze bite nkotanye rero mukunda gushimuta uyu Roger ni mu mugaruri banumbwira ngo izi nkotanye mugomba kuzirwanya imbere n'inyuma mukabikinisha icyangugu bashimuta abantu benshi cyane uyu Roger rero mwumve ko yaburiye kwitara baracyashakisha mu muryango we kuko umukongomani we yavuze ko rwose nta kibazo bari bamufiteho yakora gataha urumva rero ko ni ikibazo gikomeye cyane uhoroje aboneke rwose bitari ibyo mugire wa mujinya mwiza wo kwirwanaho ntabwo abantu bakomeza nta gihugu kibaye huko ku isi niyo mpamvu mbabwira ngo nge mfite ibimenyetso mfite impamvu ngomba kubarwanya mwe mudafite impamvu rero mubanze mukamire ku maso murebe ayangiye yatukuye kubera kurara amajoro ibiki n'ibiki ariko ndabinginze ngo iki kintu kirangire nkaba mpamya ko maze kubasobanura neza impamvu zizi code kandi ko nibanga ryacu kindi nkimara kuguha code rebaho yandika ukifata mu mutwe uyivane nubwo inyuguti imwe yandika kwibati induka yandika kwisima induka yandika ku rukuta ibyo birakureba
ubundi asigaye uyicarire uyigaramire ubundi dukora akazi ntigomba kubiri muri telefone yawe message twandikirana ntizigomba ukizisoma vanamu iyo code ibindi urandure ukuremo ndumva rero mu magambo make ni ibyo ngibyo twavuganaga natinze kubera gahunda ndende nari mfite ubwo naheje mu bindi biganiro ari kiganira abashyiriyeho cy'amadini ubukristo muziki mu Rwanda rubutumari iki icyo nacyo muraza kukireba mu masaha ari imbere murakoze mugire amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako bye.